Odiyo ya 16 ubuhanuzi mu iyerekwa ryo mu 1968 muri Norvège n'umwanzuro Tirisiyatirine yaduhaye. Ariko mu gihe tugomba gushishoza no gusuzuma ibyahanuwe, uwo ni Tirisiya uvuga wabyanditse, nta muja wa Yesu cyangwa umugaragu nyakuri wa Yesu wa Nyagasani Yesu ukwiye gutinya guhanura cyangwa kuvuga iyerekwa yahawe na Yesu binyuze mu mpano y'ubuhanuzi cyangwa yo kwerekwa yahawe n'Umwuka Wera. Ariko uyu muja wa Yesu cyangwa umugaragu wa Yesu agomba kubanza kubigeza ku itorero rye asengeramo ngo bisuzumwe, abandi bagaragu b'Imana bizewe n'abaja b'Imana babisengere, basuzume muri Bibiliya niba byavuye ku Mana nyakuri cyangwa ari umwuka w'umwanzi Satani wabizanye kugira ngo ayobye abantu. Kandi tugomba kurinda ubwere bwacu buri muntu ku giti cye n'ubwere bw'itorero, tukizera Yesu cyane, tukiringira gusa Imana isumba byose kandi ishobora byose, yo mugenga wacu, kandi tukakira neza imbuzi abagaragu n'abaja ba Yesu bizewe twizeye batubwira kandi tugashishoza twifashisha Bibiliya. Niko byanditswe na Yohani mu rwandiko rwe rwa mbere, Yohani wa mbere igice cya 4 umurongo wa mbere. Atubwiriza kugenzura no gusuzuma iteka imyuka ihanura cyangwa yigisha. Yaranditse ati, bakundwa banjye muri Yesu Kristo, abigisha b'inyoma n'abahanuzi benshi bayobye ubu bari mu isi hose. Ntimukizere bwangu na bwangu imyuka yose yigisha iby'Imana cyangwa ihanura cyangwa itanga amayerekwa n'amabonekerwa. Ntimugahite mwemera cyangwa ngo mwemeze ko iyo myuka ivuye ku Mana nyamana, ahubwo mujye mubanza mugerageze iyo myuka, mushishoze, muyisuzume, muyigenzure, murebe niba koko ikomoka ku Mana yanyu. Hari uburyo bwinshi buhagije buvugwa henshi muri Bibiliya bwo kwifashisha mugashobora kumenya niba koko inyigisho cyangwa ubutumwa biri kuva mu kanwa k'umuntu cyangwa yandikishije cyangwa buvugwa muri audio cyangwa video, niba koko ari umwuka w'Imana nyakuri wahumekeye muri uwo muntu cyangwa urwumekera muri uwo muntu, cyangwa niba ari umwuka w'umwanzi Satani, cyangwa niba ari ibintu biri kuva mu bwenge bwe bwite yahimbahimbye, cyangwa biturutse mu bushake bwe bwite ku mpamvu zo kwishakira indamu z'isi cyangwa guteza imbere idini rye cyangwa politiki. Ni koko amatorero menshi ya gikirisitu yirengagije rwose inyigisho nziza za Bibiliya zijyanye no kugaruka kwa Yesu. Ntabwo basoma mu byahishuwe umwaka ukarindwi urangira, ntabwo babwiriza abakristo ko hari umunsi Yesu azaza aje mu cyubahiro cye cyose no mu bwami bwe bwose, aje gutwara mu bwami bwe bwo mu ijuru abe yita umugeni we, yise umugeni we muri bwa buryo bw'umuhanuzi Eliya, nk'uko byanditswe mu Bakorinto, mu Batesalonika no mu byahishuriwe Yohana. Rwose abigisha ibya Yesu benshi twibagiwe guha agaciro cyane igitabo cya nyuma cya Bibiliya gikubiye mu iyerekwa ryahawe intumwa ya Yesu Yohana ku byerekeye kugaruka k'umwami Yesu. Nyamara ibyo yatwandikiye ni ubuhanuzi nyakuri bw'Imana bwo kwitabwaho kandi dukwiye gusoma kenshi. Byaduha impamvu yo kwitwara neza mu bukristo bwacu no kugira ibyiringiro bizima by'ejo hazaza. Ikibazo cya Tirisiyatirine ni iki? Ni ryari uherutse kumva mu itorero ryawe usengeramo bigisha ibijyanye n'ubutumwa buvugwa mu gitabo cy'ibyahishuwe muri Bibiliya? Ubutumwa buvuga kugaruka kwa Yesu
Yesu abane nawe, amen.